Ujya wumva mu buzima bwawe uri mu ntambara, uretse iyo wagize ibyago? Abantu benshi bibwira ko intambara ziba cyane iyo twagize ibyago. Umuntu arakubwira ngo mufite intambara zikomeye muri ino minsi. Buriya rero nkubwire ikintu mutazi: niyo uri mu gihe cy'amahoro, ntabwo twebwe intambara yacu igira amasaha, ntabwo igira iminsi. Ahubwo ngewe hari ikintu kimwe nize. Umugabo witwa Rick Warren yaravuze ngo iyo ukora umurimo w'Imana, ngo ukabona umaze iminsi udahura na Satani, ngo ujye uhagarara wibaze. Nugenda mu nzira ukabona utagihura na Satani, ngo ujye uhagarara mu nzira wibaze, ngo kuko ashobora kuba uri akuri imbere murimo kujya hamwe. Kuko niba murimo kujya hamwe, ntimuzigera muhura. Soit ashobora kuba akuri inyuma cyangwa ari imbere, ariko murajya hamwe, ntimuzigera muhura. Iyo mujya hamwe ntimushobora guhura. Ashobora kuba akugenda inyuma cyangwa kugenda imbere, ariko ntimuhurira.